yewe hari n'abandi babizi kuturusha. Stefano yari umukozi w'Imana, yayobogwaga n'umwuka, niko ijambo ry'Imana zarivuga ngo yari afite ubuntu bw'Imana, ayobogwa n'umwuka. Arangiza Stefano bamugirira ishari, bamujana mu mahane kubera ko yayobogwaga n'umwuka wera. Arabatsinda, bagera mu gihe bamwumvira ishari, baravuga ngo tumwice. Baragenda, muzi ikintu cyabaye, baragenda bagurira abantu, baheza abantu ifaranga, baravuga ngo mugende muvuge ngo azatuka Imana. Mugende muvuge ngo azatuka Imana, agatuka n'umwuka wera, agatuka na Mose. Bwana sifiwe. Ariko iboga bari bazi ngo barama bafuka nibarangiza ibintu bishira. Stefano baramwica kubera iki? Yari afite umwuka wera. Muzi ijambo ejo ndi gitwaza aherutse kubwiriza, aravuga ngo umuntu unezeza bose ngo umuntu abari injyajya. Muzi impamvu Stefano bamwumvisha ari kuko ga iyo aje kumera nk'abafarisayo aba yarabakoresheje ubujyajya akabereka ko bari kumwe. Ako Stefano yari afite umwuka wera, kandi umwuka wera urihari. N'igituma Yesu yaravuze ngo nimubona barabanze muzomenye ko arije babanje kwanga, muzomenye ngo kubona mu isi atari wanyu. Bwana sifiwe. Igituma abantu baza batwanga ni ukubera ko umva nkubwire, nimba ufite umwuka wera umenye ko utazonezeza bose. Papa, uzokora gutya, bamwe bagushime abandi bakugaye. Kubera iki? Imbuto yawe uzobikura mu mwuka wawe, uzoburimo uzobutahuje n'uriya muntu. Misoba ari imyuka ibiri habanye. Bwana sifiwe. Stefano baramwica kubera iki? Yebogaga n'umwuka. Bwana sifiwe. Tugende tuyobogwe n'umwuka, tugende tuyobogwe n'umwuka wera, tugende tureke gufata imyuka ngo twegeranye imyuka idafatika. Bwana sifiwe. Tugende tuyobogwe n'umwuka nyakuri. Amen. Ndavuga ku ntambwe zingahe, hari ibintu bingahe iyo umuntu afite umwuka wera hari ibintu bingahe iyo umuntu afite umwuka azarangwa nabyo. Hari ibintu iyo umuntu afite umwuka azakoreshwa n'umwuka. Umuntu adashobora gukoreshwa n'ubwenge, umuntu adashobora gukoresha n'ubwenge bwa kavukire, umuntu adashobora gukoreshwa n'ubwenge busanzwe, usibye ubwenge bw'umwuka n'umwuka wera. Bwana sifiwe. Ikintu cya mbere, umwuka wera iyo turimo azaduha kwera ingeso nziza, akaduha n'ubumwe. Ntabwo ngenda nsoma ibipande mu Bikorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 10. Bwana sifiwe. No muri Yohana 17:22. Iyo umwuka turimo azaduheza kwera imbuto, yamara akaduheza n'ubumwe, akaduhereza guhura hamwe. Yesu yazabwira abigishwa asenga, aravuga ngo data ngo bahe kumwe ukubera ko muje nawe ngo turi umwe. Bavandi, iyo umuntu afite umwuka wera azaba umwe. Yesu yaravuze ngo se ni gute wobesha ko ukunda Imana utarabona, ariko ukanga mwene so uzi ubona n'amaso, ariko ukabesha ngo ukunda Imana utarabona? Ivyo bibaho? Nkabesha nkavuga ngo nkunda Imana kanga mwene data mbona. Yesu yaravuze ngo ntibizoshoboka. Iyo umuntu afite umwuka wera azayera ingeso akabicitegerezo mu mana. Timoteyo 2 no kuri 4, Timoteyo 2:4 no kuri 12 yabwiye Paulo yabwiye Timoteyo, aramubwira ngo nguze bangu icitegererezo, ngo muze uvuga ngo muze ukora. Bwana sifiwe. Ahangaha mu Bikorinto igice cya mbere no ku murongo wa 10 nigihe Paulo yabwiye Abikorinto, arababwira ngo numvishe amakuru yayo, bambwiye yuko ngo mwireme ibice, bambwiye yuko mutagihuriza hamwe. Ngo bamwe baragiye biyita ba Paulo, abandi baragiye biyita ba Kefa, abandi baragiye bitwa ba Paul, ngo bandi bitwa ba Kristo. Amare Paulo arababwira ngo se Kristo yaciye mu bice bingahe? Abantu tukaba mu itorero, ariko twaba mu itorero bamwe bakavuga ngo jewe ngo ndi wa Paulo, abandi bakavuga ngo ukuga turi mu itorero rimwe, abandi bakavuga ngo jewe ndi wa Paul, abandi bakavuga ngo jewe. Aravuga ngo se Kristo yagabanijwe mu bice bingahe? Ko Kristo twese ari umwe. Bwana sifiwe. Iyo umuntu afite umwuka wera azayera ingeso, uzuba icyitegerezo, utegereze nk'umuntu kuba yita ngo afite umwuka wera, kwita ngo ni umukirisitu, ariko mwikaritiye abayemo, abanye nabo kuvugana bikanga. Warangiza ukavuga ngo ngiye ku ikanisa, ugiye ku ikanisa udafite umwuka wera,
kwikanisa nutaha ngo twoje gusaba imboga mwana ahari yatwabaye mu nkambi niko byari bimeze ngo urabizi mu nkambi twabaye mu nkambi imboga zaragushirana kumugara kuyatiye kama baba divye baguye kushima ujyushe ku ishuri ukaba hagati y'amazi 10 ariko ukaba hagati y'amazi 10 batagusaba n'imboga warangiza ku cyumweru ngo ndi umukozi w'Imana kandi abo bantu abo bantu bari babiri iwacu papa ukazibona nihinga arasohotse ngiye kwikanisa amare bazamwitegereza amadirisha bitutsi uriya muntu uyo yaranazindutse ndakagaruka kubera iki tamuka uri mu kuduhumisha uri mu kutugira impfumi abantu ugasanga bona sifiwe hari ikintu kimwe cyantangaje ugasanga umuyobozi ugasanga umukristo wo mwitorero ugasanga ntavugane n'undi muntu wo muri indi torero yarangiza ngo tuko turaja mu ijuru ko turaja mu ijuru ijuru rya data wacu bona sifiwe ijuru rya sogokuru izo bintu munyumvira izo bintu umuntu umve ngo umwuka wera abantu nukuri kw'Imana nta mukristo haba utagira umwuka wera uwo mukristo utagira umwuka wera uwo mukristo aracyari umwana taranaje no ku rwego rw'umwana aracyari muri kindega iri yepfo aracyariko aracyakene kwicara yige yarangiza ngazambesha ngo jewe ngo nuzuye umwuka wera sivugana na runaka mu muryango amacakubiri abavandimwe n'abavandimwe ntibakivugana ngo tuzuye umwuka wera abavukanye kanga kuvugisha umwana tuvukana ngo nuzuye umwuka wera izo ngizo tubizi hariya hanze y'itorero izo ngizo tubizi muri bari abantu b'abanyamahanga batazi Imana ariko umuntu kwitwa ngo yuzuye umwuka kwitwa ngo umukristo ntavugane n'undi yarangiza gucumera akazavuga ngo tuzoja mu ijuru ryande Bwana sifiwe iri ni ijambo ry'Imana nimushake timundebere kuri ino myaka mfite imyaka mikeya yewe sinoshobora no kugukemurira ikibazo kijanye n'amafaranga kubera ubushobozi mfite bukeya ariko bumve gusa ijambo ngubwiye ese ko turaja mu ijuru ryande uri umukristo ariko ntiwerera ingeso mugenzi wawe ubukristo bwabaye bwo kugatuti ndimone yo turi kugatuti mwazamona ngene nazamje na hano na Olivier ukunda ahangaha wovuga ngo ndumupagani mpani iterera ngaza nkora hano hejuru kaza niruka mu ntebe wovuga ngo ndumupagani ariko tubamenye iyo bateye intambwe iyo bageze hariya hanze tuzatumenya umukristo utari umukristo bakristo bahaye baja mu ijuru tugende tureka amacakubiri nimba duhaye tuja mu ijuru ugende uhuze na mukaso ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ntabwo uzobesha ngo kuraja mu ijuru udakunda mubesha ngo kunda Imana ese yeme imisezerano ryakera aho akazugira gutya ukaburagiye ariko ubunye n'Imana yabaye inyembabazi abantu dusigaye turira kucaha tugasengera kucaha tukabwiza kucaha tugatangira meza kucaha tukagirira ikintu cyose kucaha ko turaja mu ijuru ryande je ikintu maze iminsi nibaza ese iryo juru ukabona umuntu arahagaraze indani nta rukundo afite yarangiza ngo kundaja mu ijuru rya sowanyu tuza tuva mu mwanya wundi tuje mu wundi mwanya wo gutekereza tugende duhuze umwuka wera azaduha guhuriza hamwe nimba utavugana n'undi muntu wo mu yindi siri ngo twaratonganye ngo je sinomuvugisha ngo je umwana w'abatura ngo mvugane n'umwana w'abasizana ngo tuzo ejo bundi numvishije ngo Perezida Gisegeti yigeze kuvuga ngo je na Kagame tuzobonana mu ijuru ngo je na Kagame ngo ntidufite ngo kwicarana ngo tubonanira hano mu isi ngo tuzobonanira mu ijuru ijuru ni ry'abakiranutsi azuja iyo baravuze ngo tuzobonanira mu muri ntabwo ntajuru wabona abantu dusigaye dukora usarira abantu dusigaye dukora ibintu blague abantu twara abakomediye mu nzu y'Imana ngo jewe ngo azaza nsaba imbabazi ngo nataza kunsaba imbabazi ngo je tuzohura nawe ukagira ngo uramufobeje kumenye ko wiyishe babyeyi tugende tube bamwe tugende tubumwe Yesu Kristo yaravuze ngo data ubahe kubumwe uko ubanje nawe ngo turumwe icyo ni ikintu cya mbere umwuka wera iyo abantu dufite umwuka wera tuzatwererana ingeso tukabivyitegererezo abantu baza bagara bakavuga ngo jewe muzamumva kandi bazavuga ngo ni maroro modo abantu bakazavuga ngo jewe nigiye ikintu kuri runaka
ariko uzi kwitwa ngo umukristo ngo ufite umwuka wera uko guhapfobya umwuka wera uhawe utukisha umwuka wera warangiza abantu bakazavuga ngo murabizi ngo ejo ngo yarasohotse mu ikanisa ngo shikari hanze wakora kandi none ndore hari imbere kuriya yasaze ngo nakasohoka mukanya ngo mwe mwama munkurikiye ngo murabona ivyako bava ntaje duhadujamo ibi byose tuzatubikora ariko tuzatumenya ko hano mwisi atarahaje ikintu cya kabiri umwuka wera atwemeza ko turi abanyabyaha natwe tukihana. Samweli wa 2:12 no 13 umwuka wera azatwemeza ko turi abanyabyaha. Iyo umuntu afite umwuka wera aza umwuka wera wenyine jewe iyo nakoze icyaha nza numva umutima sinzi umuntu umwe nabibwiye ndamubwira ngo je iyo nakoze icyaha umutima uzuja kunjya kaza numva muzogende mama cyane nkiyo umwana yakoshe mu rugo nkanje sinusohoka mu nzu zama nguriya na divine sinza hwari nzamukoshera gatoyi kamwe numva nisohoka hano hanze imodoka yongonga ngapfa se iki cyaha ndakiregera he nzanamanika hasi mbabaye. Iyo umuntu afite umwuka wera muri Samweli wa 2 Dawidi yari umunyabyaha. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana ryatubwiye ko Dawidi yari umunyabyaha ariko ngo Imana yamukundiraga. Dawidi Imana yamukundiraga yuko yatera bugufi akihana. Dawidi yaragiye yica Uriya yifujije muka Uriya yica Uriya ashura muka Uriya amugira umugore wiwe. Arangiza Imana ituma umuhanuzi Natani iramubwira ngo ugende ubwire Dawidi ko ivyo yakoze atari byo. Umuhanuzi yarashitse acira umugani Dawidi ibintu abigira gutya. Dawidi aguma kwihagararaho umuhanuzi aramubwira ngo woni wewe wakoze kino cyaha. Dawidi nta yandi magambo yarengejeho yikusasi asaba Imana imbabazi. Imana amubwira umuhanuzi aramubwira ngo Imana kubabarira ntugipfuye. Bwana sifiwe. Iyo umuntu afite umwuka wera azamuheza kubabarira akamuhereza gusaba imbabazi ukabona witwa ngo kurasha mu ijuru. Yewe abazaja mu ijuru gusa sabasaza, abazaja mu ijuru gusa sabasore, abazoja mu ijuru gusa sabandi bantu bameze ukuntu bafite amavuta runaka. Umuntu wese ubikeneye, umuntu wese ubiharanira, umuntu wese uzagenda nkuko Bibiliya ishaka, umuntu wese azaja mu ijuru. Ariko mu gihe twita ko duhatuja mu ijuru wazukosa ukaza wumva nta kosa. Muzi yuko hari umuntu uzukosa wamubwira ngo ye wakoze ikosa saba imbazi nwa mujewe umubwira ko zagenze ngo akazama guhindurize ngo muzagenze kumva ari kosa kandi ukikosa ko rama riboneka akazama guhindura kabumbu neza. Yarangiza umukristo nta mwuka we ufite nta muntu ducira urubanza. Ariko nimba umeze gutyo, nimba uzukosera abavandimwe, nimba uzukosera abakozi, nimba uzukosera abanyagihugu mubana tusaba imbabazi, nta mwuka ufite. Abantu bafite umwuka wera ikintu cya mbere muri Mzerenze aravuga ngo kuja mu ijuru nta yindi strategy irimo ukeretse kwihana. Ntabwo tuzoja mu ijuru dufite ibyaha. Kandi Sunzu yaravuze igihe kimwe yigeze kubwiriza aravuga ngo umuntu nakora icyaha ngo kacirirwa na kakirara ngo umuntu ngo akwiriye nimba yaravuze ngo akwiriye hasi ngo akwiriye gupfa. Umuntu akagira icyaha akacirirwa akakirarana usino kwihana kuko nduva gusoni zo kwihana. Umwuka wera ijambo ry'Imana ryaravuze ngo twahawe umwuka w'ubwoba kuko nyumva isoni zo kwihana. Sawa uzoshega mu ijuru tuzore kuzashikamo taje uzojamo ko turaja mu ijuru. Ibi byose tuzadukora turi mu company turi mu gukora ibintu byose ariko tuzatumenye ko hano mwisi atari wacu. Tuzatumenye ko hano mwisi atari wacu. Nimba uri umukristo utazusaba imbabazi utazubabarira ijambo ry'Imana ryaravuze ngo mubabarirane ngo ko na sawa mu ijuru ngo azababarira. Ntaje tuzojamo tuzasaba imbabazi tudaca bugufi ngo twirege. Ntaje tuzojamo indaraza ntizikiba mu matorero, indaraza ntizikiba mu miryango. Ikindi kikiba urumva abantu twabaye abanyabyaha twaragiye tuza turunda hejuru gusa, tuza turunda hejuru ko turasha mu ijuru ryande. Imbabazi nico kintu cyane kizadushitsa mu ijuru. Tuzaja mu ijuru utazukubabarira, tuzaja mu ijuru udasaba imbabazi, tugenda tugarura imbabazi mu mitima yacu. Ntabwo tuzoja mu ijuru tudafite imbabazi. Reka kandi bisubiremo, ntabwo uzoja mu ijuru udafite imbabazi. Utababarira ijambo ry'Imana ryavuze ngo nawe sinzakubabarira. Uwo ni Yesu wazi ubivuga. Rero uzoza ugenda ubikore umuntu yagusaba imbabazi muje sinomubabarira. Uramuhanye se muje sinzamubabarira.
mwihorere rero kuri we ababariwe yasabye imbabazi yababariwe rero wewe utazuzitanga weweho ntibazazikwimira imbere y'itorero ryose bazazikwima. Bwana sifiwe. Umukristo wagusha mu ijuru azayera imbabazi azayera kubabarira. Ikintu cya gatatu umwuka wera yaturimo azaduha kubana n'abandi amahoro. Bwana sifiwe. Iki kintu ntakivuze. Iki kintu kirasa na kijya cya mbere navuze. Umwuka wera yaturimo azaduheza kubana n'abandi amahoro. Bavande ukabona ubana n'umubanyi mukaza mujyana buri munsi. Nakaza mbibona iri iwacu nk'umumama abamama bafite abana batoya abana babiri bagwana ukazona umwana akwezi nyina mukwe ni kunesha umwana nipiga ngo tena ngo nipiga ngo na mama akakanza nipiga urumva abamama bakaba barafatanya ukazusanga umubano ugasanga umuntu yewe n'umuntu uzi ariko sikuzinduka bakaza bagutuma imivumo ngo warugonzwe ngo yarapfiriyeyo mu mutima we Bwana sifiwe. Amen. Ngo yaragumyeyo uriya ngo sumubanyi uriya ni satani twabanye ntabwo uri Kristo ntabwo uzoja mu ijuru. Bwana sifiwe. Ntabwo uzoja mu ijuru. Iyo umuntu afite umwuka wera azagira umubano n'abandi bantu neza. Abantu bakaza bava muri ya nzu ya runaka nimba mwabuze amazi yo kunywa twakaza tubona urabona mu nkambi nkunda gutanga cyane umufana wo mu nkambi kubera twabaye mu bantu benshi twari tubiri ruhande rw'ikanisa gutya ikanisa yareba hepfo yacu ukuvuga ngo abana basohoka bakavuga ngo tunenda kunywa amazi kubera ko amazi yo mu nkambi azagenda apanze kizi imbere bakavuga ngo tunenda kunywa amazi abana bakaza narabyiboneye jewe nagize umugisha nkorera mu babyeyi bakijijwe ababyeyi baje bose bari bakijijwe abana bakambabaza kamatunganizo yose kazamwe kupaka ngo tunataka maya kunywa wazumaze uwandi ndi waruna ukayobegwa n'umwana ni yava gusa igituma yaje aho ngaho nukubera ko iyo umuntu afite umwuka wera ntabwo aza kundwa n'abantu bakuru aza n'abana batoya yewe baza bamutungana kubera ko baba bazi yuko afite umwuka wera je narabibonye papa yari umupasiteri papa mwacu mama ni umuhamya nitwa ndabivuga mama ni umuhamya mwacu ntabwo hakazaca amasangano utumugisha ubuhodi none nazandwa nkavuga noneho ga urumvaga niba dodora nije uja gukingura inyuma y'iminota ingahe nkasha gukingura upasita yiko nyuma y'iminota ingahe bagakingura mu mutima ngangi dogiti se umuntu gazoza atahe mu ijoro ashika cyane mvuga nari narabaye nkazamugaho mu mujyana nyuma y'iminota ingahe ngakingura abantu bazi hari inyenyeri baje bakeneye ubutabazi ariko kuzi kubana n'abandi bantu inzu yawe ikaziru ikamera mu ibyatsi kubera kudashikwamo n'abantu nubona inzu yawe ntabashitsi ugira uzomeye ko nta mwuka we ufite nari nararusha ngazamvu ariko ga iwe naza numva yavuga naza numva afite umunezero bumwe na mama nakambwira ngo tuzona abantu bazashikamo abapfurero ababembe abashi abaki bose kuzona bara azanzitegereza ngikumigo ariko naje kubitekereza ico gagiranga nari ngira umwana nari ngi complaining nkavuga ati aba bantu ibo bazaburi iyo baje bakaza ariko naje kumenya ko ari inzu yari ifite umwuka wera abantu ndago butungana mu nzu y'umwicanye kuko baba bazi yuko bagiye kwica ubugingo bwabo ariko abantu bazaga hari ico bakeneye muri iyo nubona inzu yawe itagendwa uzomenye ko nta mwuka wera uzogende uje gusenga uje gushaka umwuka uzomenye yuko nta mwuka ufite nubona nta busabano ugirana n'abantu uzogende ushaka umwuka nta mwuka wera ubugira iyo umuntu afite umwuka wera akenerwa n'abantu kubera ko abafite icyo arusha n'abandi bantu tugende tuyogwe n'umwuka tugende tubane n'abandi bantu amahoro mu makaritiye mu bisagara tubayemo tuhurize hamwe tugende tureke kujyana tugira umwuka wera akuze umuntu kumara imyaka 5 n'undi muntu batavuga n'abantu hamwe yewe wanashaka bava mu bwoko bumwe warangiza ukazuvuga ngo ngira umwuka wera
uyu mwuka wera uwo ntabwo ari umwuka n'inyaguhu uzogenda urebe uwo mwuka wawe ntabwo ari umwuka wera nta mwuka uva ku Mana ukubuza kuvugana n'undi muntu kandi twese twaremwe n'Imana nta mwuka ukubuza uguha gutandukana n'umuvandimwe ukabana n'umuvandimwe mutazamugendererana twarabibonye iriya twari tuba ugasanga ise n'umwana nyina n'umwana musaza we na mushiki wiwe ntibaza bagendererana kubera iki babuze umwuka we wazi uzibaza ukaza wibaza ngo wenda hari ukuntu byageze nta mwuka ariko abantu bafite umwuka baza umwuka we rusubagara ijambo ry'Imana ryaravuze ngo tubamenyera ku mbuto zabo nubona ufite umwuka umeze ukuntu wowe ukaza wibaza ngo ndapfuka mu bantu uko ndapfuka mu bantu ngo ntabwo mubibona uzi ubimenye yuko tuza tubibona ibyo wera tuza tubimenya Bwana sifiwe dushaka umwuka wera yuzure muri twebwe ico gihe tuzaba abagabo bo guhamya ijambo ry'Imana ryaravuze ngo tuzaba abagabo bo kumuhamya Yudeya ni Samariya kugeza ku mpera y'isi ndi umuvuga butumwa ariko nabo umuvuga butumwa nasoka kumva ntoramutsa Olivier ndi umwuka wa Yesu bwamumbwiye ndi umuvuga butumwa ariko nasoka kaza numva nta muntu ngeneye kuramukanya nawe ngo nangana na runaka ubundi ngo yankore kino kintu ureke kumuramutsa nta juru uzajamo kandi ndabikubwiriye hano imbere nta juru uzajamo ijuru rizajamo abakundana ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ibyo ukora byose udafite urukundo uzumenya ko ari ubusa nubwo navuga ko izi ruga tuza tuvuga hano udafite urukundo yewe na Satani azabivuga biri ariko uzumenya yuko nta juru uzajamo nimba woza ufite irindi juru ryawe riri uzajamo ritarereye uzajamo nta juru uzajamo udafite umwuka wera umwuka wera uguha kubana n'abandi bantu umwuka wera uguha kugira umubano n'abandi umwuka wera uguheza uguha kwihana icyakane umwuka wera aduha kwicisha bugufi iyo dufite umwuka wera Petero wa mbere 5:6 ijambo ry'Imana ryaravuze ngo mwicishe ngo bugufi imbere y'ukuboko kw'Imana bizabazamura ngo mu gihe gikwiriye Bwana sifiwe mureke nongere mvuge kuri kino kintu iyo umuntu yizamuye akazamurwa n'amafaranga iyo umuntu yizamuye akazamurwa n'amafaranga azagera iriya hejuru kubera ko amafaranga tuzaja mu ijuru Imana irayaduha ariko igituma avuze ngo amafaranga atazaja mu ijuru nta muntu uzaja mu ijuru kubera ngo yari afite ifaranga nyinshi uzaja mu ijuru kubera ko wubasha ibyo bivuga kubera ko wubasha ijambo ry'Imana iyo umuntu watangiye kubona karizamura ngo afite ifaranga iyo umuntu watangiye kubona karizamura ngo afite icubahiro kimeze gute Imana izikumanura ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ngukwene ngo kuba imbere y'abantu bagenda be umunani w'abantu umukozi w'abantu nimba ukeneye kuba imbere y'abantu ugenda ubanze uzufunga ibirato kugira ngo Imana ikuzamure ariko mu gihe nzabona yuko njewe Olivier Muruta mu gihe nzabona yuko nduta runaka mu gihe nzashikana nkazamona nije munyacubahiro gusa Imana izakumanura kandi kukumanura izaguhuza n'ubutaka uzahinduka ubusa tugende tuje munsi nimba ufite umwuka wera kubera kurwanira icubahiro umwuka wera aza kwigisha umwuka wera aza twigisha azagenda tuzamura rero iyo ufite umwuka wera iyo utangiye kwizamura hejuru nta mwuka wera ugifite babyeyi iyo utangiye kubona ikintu singitindaho cyane kubera ko nshika ibintu ariko nimba kikurimo ugenda ukimenye ko niba utangira kwizamura ukaza utangira kubona abandi bantu bose ukaza utangira kubabonera gutya ukaza utangira kwicarisha ku ntebe z'icubahiro uzomenye yuko wewe umwuka wera namara kukubona neza ukamurakaza azaguhuza n'ubutaka azaguhindura ubusa umwuka wera azaduha guca bugufi ijambo ry'Imana ryaravuze ngo azatuzamura mu gihe gikwiriye tugende twicishe bugufi tugende twicishe nta muntu wishira hejuru nta muntu wigira umunyacubahiro uzaja mu ijuru rizajamo abarikoreye ijuru ni iry'ubuntu ijuru iyo rija kuba ritangwa n'amafaranga dufite abantu hano muri Amerika baje kera abo bantu baba barasevinze baba baraciye umushahara w'ijuru abo ngabo baba baragiye twebwe tuba twinjiza none ndi mu kwinjiza amafaranga ari ku kazi nimushika mu nzu nabwira mama agaseka amafaranga ngana gute nkari amafaranga yaje none nge noza ya saving ariko nta kibazo noza ugenda nya saving bukeya nkazaruha nkarigeramo ariko ijuru ni haleluya ijuru rirakoregwa
ijuru rizajamwo abarikoreye, ijuru rizajamwo abarikoreye. Ugende wicishije bugufi, ugende wiyumve yuko uri kumwe n'abandi, ugende wiyumve yuko muzi Imana kuzamuye. Habe niyo ejo bundi numvishije ngo mu Rwanda, sinzi ukuntu numvishije ngo baza batera ibisasu ngo bakabifatira ngo ntibigere mu Rwanda. Ntimwazumvishije? Iyo Imana yari kuzamura bijya bintu, habe niyo bobitega mu nzira ntizokumanura, uzubicamo zo kuzira. Imana iyo yavuze, habe niyo bagutega noneho imigozi imeze gute uzubicamo, kubera ko Imana yavuze iyo nagucisha muri iki kibambazi ukabicamo. Bwana sifiwe. Tugende duce bugufi, ubarane munsi, Imana izatuzamura. Nutangira kubona utangiye kwizamura. Dufite abantu batangiye bafite umwuka wera, none yagenda yabona yazamutse yagereye hejuru, akazitangira kubona abandi hasi. Imana izamikumanura, Imana izitangira kubona ufite ubwishime ikakumanura. Muri Bibiliya turabaza abantu bagiye bizamura, Imana irabamanura. Ugende wicishije bugufi, ugende wicishije bugufi, izuba igushire hasi, Imana izakuzamura. Iryo ni ijambo ry'umwuka wera. Iryo ntabwo ari ijambo rya Nobel yagiye yandika mu nzu ayagiye ate. Iryo ni ijambo rikorwa n'abafite umwuka wera. Bwana sifiwe. Iyo umuntu afite umwuka wera azaca bugufi, Imana ikamuzamura mu gihe cyose. Ijambo rya nyuma, umwuka wera iyo tumufite aza duhamiriza yuko Yesu yapfuye ubwacu. Bwana sifiwe. Aza duhamiriza yuko Yesu yapfuye akazuka ku bwacu, akongera akaduhamiriza yuko Yesu azaza kutujana. Abatesalonike ba mbere igice cya 4:16, 17 no kumana kugeza no ku 18. Nuko nguko ijambo ry'Imana narasomye ravuga ngo muco gihe ngo abapfuye bazozo ngo bapfuye bapfira muri we. Bwana sifiwe. Abapfuye ngo bapfira muri we ngo bazozamuka, ngo natwe abazoba bakiriho ngo tuzazamukana nabo, ngo azoza ngo tuzomusanganira, ngo kandi ngo tuzobana nawe, ngo gazaza cyane tore ngo tuzomusanganira, ngo kandi tuzobana nawe iteka. Ngo amarira mu Imana ravuga ngo natwe ngo turabagabo ngo guhamya izo ngibyo. Iyo dufite umwuka wera, ariko muzi kugenda kubwiriza, nkazambwiriza ako nkazambwiriza jewe nkazambwiriza mfite impiya zanje nkeneye, ariko nkazananiwe kuvuga ko Yesu yapfuye. Umunyabyaha neza kuja kwemera uzutangira ukamubwira ngo Yesu yarapfuye ku bwawe, Yesu yarapfiriye, Yesu aragukunda, Yesu afite kuza kutujana. Iyo ufite umwuka wera, umwuka wera azaduhamiriza Pasaka, azatubwira Pasaka akayigutondera neza, akakubwira umuzuko wa Yesu. Umwuka wera azatubwira Pentecoste, akatubwira ukuntu umwuka wera watumanukiye. Umwuka wera uzatubwira yewe na Noel, akatubwira ukuntu Yesu yatuvukiye. Umwuka wera akatubwira ukuntu Yesu yadupfiriye. Iyo nubona iyi ni devoir, ukabona mu mutima wawe tuzi bitekereza gute, uzogenda urebe uwo mwuka wawe ufite aho bawukingiraniye. Umwuka wera azaguheza, akaguhereza gute Yesu yaradupfiriye. Iyo ufite umwuka wera, iyo twatekereje urupfu rwa Yesu tuza twumva Bwana sifiwe. Ntabwo noneho tuza tugera mu gihe ntabwo dukwiriye gusa tuza tunezerwa, ahubwo noneho tugiye tuzogere mu kigero tuzadutekereza ku Mana, dutekereza urupfu rwa Yesu. Ariko uzi iyo watekereje ku rupfu rwa Yesu, uzi iyo wicaye mu nzu ugatekereza ku rupfu rwa Yesu, Yesu ngene yagupfiriye, muzi ngene Yesu yababajwe, muzi ngene Yesu yakubiswe, muzi ngene Yesu